Ni bamwe mu bashoferi ndetse n'abanyire mamodoka batwara abagenzi mu buryo bwa rusange bavuga ko babangamiwe n'uburyo ki kampani ya Centrica ishinzwe ibijyanye n'amatike ngo yabakuye ku mafaranga 0.18 batangaga kuri buri tike bakase bakayigeza kuri 5%. Ibyo bavuga ko mu kwezi byibura mbere batangaga amafaranga 10,000 ku kwezi ariko kugeza ubu ngubu ngo babona barimo batanga amafaranga ari hagati y'3,000 n'5,500 mu kwezi. Ibyo bavuga ko byabakumye mu nkokora, bamwe na bamwe bakaba baratangiye gusubiza imodoka zabo mu ngo zana n'ubuti gusagura ubusa tugataka n'igihe twamutwara shuri none bakaza batugerekaho n'ibindi bintu byo gubisoro ikabije yinuza ya Centrica twishyura imashini twajyaga dukata itike tukishyura 10,000 kuri Centrica buri kwezi none ubu ngubu ibyo byavuye bana mahora urimo urakata itike wakava 5% ku mugenzi umuntu aramwe atahana nimugoroba gatana nta kintu utahaye nta n'ijana utahana urakata ukagenda wajya wareba amafaranga ugiye kuverisa ya nyiri imodoka wareba umusoro watanze ku munsi wabaza ku munsi 8,000 ntihagire ikintu gisigara. Ikibazo dufite ni icyo cy'aya mashini turi gukoresha ukakata itike hakava 5%. Ariko none ahubwo nta nubwo y'amafaranga urebye yabavaho kuri izi mashini ahubwo wagira ngo na ninjoro araravaho mese urashyiraho 10,000 bugacya byashijeho utakatishije iyo mashini biba byagiye ku kwezi ubundi niyo twishyuraga y'imashini yari nko kuzikodesha n'ubundi none ubu ngubu turimo gukora umuntu agataha n'ubundi nta kintu atanye kubera icyo kibazo cya rusange kuri twese baza abanyamukuru ni uko batwaka ibyo tutabashira kubona ibyo twinjije ntabwo tubibona kuko bo uko byo mbere byari bihagaze kuko twakoraga mbere ntacyo byari bidutwaye kuko n'uri twasoraga buri minibisi franzi zitwara abantu 18 bazisoresha 24 utaraga buri kwezi ya parikingi hano muri gare noneho umusoro usanzwe tuyishyira buri munsi 3,500 ni ibya buri kwezi bikaba 24 yose muri rusange none bazanye ibindi nimugenza mukata 50,000 ku 1,000 agiye muhabwa ugasanga nyir'imodoka nibakuramo n'ayandi ya esanse twaka bakase 5%. Twebwe nk'abakozi nayo tuzabona niya virusi ntabwo yaboneka ya Centrica cyabaye ikibazo gikomeye ntari buboneka ko niba umushoferi twe turi ba nyir'imodoka uverisi imodoka mini bisi ntoya isora 240,000 ya parikingi mu gitondo wagura itike bagakuraho 5% iyo Centrica kugira imashini kata 10,000 wakozaho ukira yashize kandi abahungu baverisi 20,000 ukuyemo piyesi harasigara 0 byatuyobeye niba duparika. Aba baturage bakomeza bifuza ko igiciro cyari kiriho mbere nta kintu cyari kibatwaye aricyo bakagombye gusubizaho byibura bakaba bana kwishyura umwaka mbere niba ari ikibazo kindi baba bafitanye. Turifuza ko hasubira kudukorera ubuvugizi butoroshye n'ibya twese ni ibintu bikomeye byibuze hagasubiraho 10,000 twatangaga ubu yabaye 300 twishyuraga 10 niyo yaba make. Twifuzaga ko abayobozi bagira ikintu nk'ababyeyi bacu badufasha bakareba ukuntu bakabisubiza uko byari bimeze wenda kuko wenda ni abana bajyaga babona icyo kurya ukishyura ishuri ukishyura ishuri ry'umwana ubu ntabwo wakwishyura n'umwana ntabwo azajya ku ishuri ngo ubone ikintu umwishyurire. Twifuza yuko wenda babisubiza nk'uko byari bimeze mbere. Turifuza yuko badusubiza uko byari bimeze ayo ngayo 5% niyo bayagabanya bagafata 0.5% nk'uko babivugaga mbere nibo nibafata icyemezo nk'abayobozi b'ubwanyu bataje mu banyamuryango batubwire kuko bo babaza bavuga ngo barabirangije ngo nta kindi twarenzaho bakaza badufize mesaje nta kindi kintu twe twifuza. BTN TV ibaza ubuyobozi bwa Centrica yadusubije ko aya mafaranga 5% atari bo bayagena ahubwo abashyiraho ibiciro ari urwego ngenzuramikorere ruzwi nka RURA. Tubajije umuvugizi w'uru rwego Tony Kuramba adusaba ko twazabwira aba bafite iki kibazo bakaba bazagira aho bakorera bakaba babafasha. Bamwe mu bashoferi bavuga ko abana babo bamaze kuva mu mashuri ndetse ubukene bwatangiye kwiyongera mu ngo bamwe bagafata n'umwanzuro bagakura imodoka zabo i Kigali n'abagenzi barimo bakarinda bazigeza aho baziparika. Ibyo bahera basaba ubuyobozi bwite bwa leta kuba bwakwiga kuri iki kibazo kuko gikomeje kubakuma mu nkokora mu mikorere yabo. Bongeye gupakira kandi se ndi bubone toro yo kugaruka n'amafaranga nashyizeho mu kumanuka naje ngeze ku mugomero biranga
mamagara kuri sentrika ndabwaga na amafaranga nashizeho ku wa kane kwa shizeho 5000 ubu yose arashize no kubahamagara ari giye bahamagara mu gitoro telefone nibayifate ngende Jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu mugi wa Kigali Sachenda kuri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'umusore witwaga Theoneste Mugisha wakoraga akazi ko mu rugo muri uyu murenge wa Runda akagari ka Gihara umudugudu wa Rukaragata wasanzwe mu gikoni ngo yamaze kwiyahura nkuko uyu mukecuru wabonye uyu nyakwigendera bwa mbere abigarukaho mudamu yaje avuye ku kazi ke akora ahantu ku muhanda noneho ngewe nayo nicariye hano mu rugo sanga ari ku rugi arimo arashiramo agati arambwira ati umukozi hano ati naje sanga yakinze ati none byanyobiye ati kandi nta funguzo ufite arashira agati mu kugikoni noneho ntingaze dusature akagakono ufite noneho ntese ukingishe na gasumari cyangwa ni cyati na kafuzero ati kameze nk'aka kari ku muryango ariko rero ati hano ku hejuru hano haruguru ati hari ahantu umuntu yanyuze umwana ati nuho agatambuka atakagenda akajya gukingura ko kazero ati kikomi kigakinguka none kaze turi ubwira kana tugafata tugashyiramo imbere noneho kageramo noneho kageze katambutse intambwe ebyiri atayiwe ati hano hahagaze umuntu ahita agaruka yirukanka ntigwine nage mpitamo jaburamo nk'uwo muntu utavuga ntaga mutsindamo mpitamo terura vuba ntago nanamurebye neza nibyo birayi bavuga biteretsemo sinanabibonye ahubwo umutima wanjye wadishe aba bagabo nibo bamurebye neza baravuga bati umuntu yarangije ubwo rero umutima wanjye numva ufite ubwoba sinigeze namureba narebyeho ntitari mpagaze aho hantu twashyizemo umwana ngita nigendera kuko bagurangije aya makuru kandi ashimangirwa n'umuyobozi w'isibo muri aka gace nawe akagaruka ku buryo kiyamenye iby'aya makuru yewe narindi mu rugo aho masake n'ibice hafi isi masake n'ibice sake ndawe ubwo rero uwo mudamu arankumagaye ati ngo nkubwire azaza n'umuntu witwa Habyarimana Emmanuel sanga uyu mukecuru bari kumwe n'uriya mudamu nyine uyu mukecuru turi kumwe ndo barambwe bati rero umuntu hano byatiye bi turaje ndaje ndakumira hamagara iwapi ntiyavuga nyadusisi ngo hari nka telefone ngo ntiriho noneho Oye mbese ngo akingura umwana we nyuma tafari ari mu kugikoni nyawe atekeraga ajyamo. Umwana arazabwa ati arahagaze kandi ndabona ameze nk'uwapfuye. Ubwo nanjye wakibimbwira nduriye na we mukecuru turi kumwe n'uwo mugore ndareba ndavuga nta muntu yapfuye pe. Baraza kubisa bakubita urugi rw'urugo imbere usanga uriya muntu umeze kuriya nyine. Mwese we yanjye ndabandeba mbese ari mu nzu kandi barakwigaragara ko ari mu mugozi w'imanitse. Uyu nyakwigendera yakomokaga mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi akaba yari ari hagati y'imyaka 22 n'imyaka 27 y'amavuko gusa icyaba cyamuteye kwiyahura cyari kitaramenyekana dore ko yatwashatse no kuvugisha uyu mudamu yakoreraga ushinzwe irondo akamubuza kuba yavugana n'itangazamakuru. Ngende Jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihururu aho kuri wa gatatu ubuyobozi bw'uyu murenge bwakomeje ubukangurambaga bwo gukangurira ababyeyi ndetse n'abana kugira isuku ndetse no kurwanya igwingira. Bamwe mu babyeyi bafite abana babo bagiye bagaragara aho igwingira bagize icyo badutangariza. N'imirire mbi. Aburi cyose kugira ngo kinabura. No mu rugo yatu nyine mama yo yabuze ikiraka turabura ntacyo kujya kubagira yemba mbona abana bose ariko bameze bahara mu kagari ka Kimihurura ariko uramu yapanda bari kubita uko bikwiye iby'ubu bukene kandi bikomeza bishimangirwa n'umwe mu bafatanyabikorwa b'umurenge gusa akagaragaza ko kuri ubu ngubu ari ikimaze kuba cyahinduka mu bijyanye n'imyumvire y'aba babyeyi ngo dore ko batangiye no gukora ibingibi bigiye gutanga umusaruro ko abana babo bagiye kuba bava muri iyi mirire mibi. Murakoze. Nitwa Gasantare Zedine aba ndi umuyobozi w'ishuri ryitwa Humura Humura Foundation akaba ari ishuri ryita ku bana babyaye bakiri bato kandi babakene. Murakoze. Ikintu twabonye cyane cyane gitera imirire mibi akenshi giterwa n'ikibazo cy'ubukene. Twaje gusanga ko barafite ikibazo cy'ubukene kugira ngo babone ibyo kurya bikaba ari ikibazo
kugira ngo abone izo ntungamubiri ni ikibazo cyari kibakomereye cy'ubukene hanyuma dufatanyije na Kiseki Kiseki ni umufatanya bikorwa dufatanya iyo baje kwiga muri Humura abakuru biga muri Humura imyuga none baza mpinja zabo zikajya muri Kiseki Kiseki irabadufasha ni bakagira imirire myiza bakabona amata imuri ubwo buryo twabafatanyije ubwo tukaba twariyemeje ko twahagaragaye ku kibazo cyari ubukene ubu tukaba twarahagurukiye kubashakira ibyo barya ubu bararya nta kibazo ndetse no mu ngo zabo tukamenya ko nibyo barya bihari umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimihururu ariwe Ndanga Patrice nawe avuga yuko kuri ubu ngubu ubu bukangurambaga bugiye gutanga umusaruro ndetse agasaba n'ababyeyi kuba baba maso umusaruro ni mwinshi cyane kuko urabona burya acumuga no mu kinyarwanda ngo izijya gushira zihera mu ruhongore aba bana batoya rero aba bana batoya niyo mizi y'igihugu urabona ko dufite abana bo muri maternelle va ku myaka 3 4 5 6 nabo muri primaire bariya bose bakanguriwe uburyo bwo kurwanya umwanda no kurwanya igwingira bategurirwa indyo yuzuye bazi ko bagomba gukaraba bavuye ku bwiherero bazi ko bagomba kutaritoragura ibyo babonye byose so rero turizera ko bizatanga umusaruro koko ubu bukangurambaga dushyira mu bana bujya no mu babyeyi babo kugera mu babyeyi babo mu buryo bari bose bari ku ishuri buriya bagiye bandikira inzandiko ababyeyi babo babasaba ko bajya babategurira indyo yuzuye bakirinda amakimbirane bakagaburira bakagakabarara by'abana babo bakaruhukira igihe bityo rero message abana babonye baragenda bakazigeza no ku babyeyi kandi n'ababyeyi nabo dufite forum duhuriramo tukaganira kuri izi gahunda zo kurwanya igwingira n'umwana ni mu gihe kuri ubu bukangurambaga bw'isuku n'isukura ndetse no kurwanya igwingira mu bana muri uyu murenge butazigira buhagarara nk'uko bitangazwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge ndetse n'abahutuye aho bavuga ko bazahozaho kugiraga bakomeze guhangana n'igwingira ndetse n'umwanda Remy Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihururu.